Yes, ok, turagatangiye filime yacu yo mu Burundi. Hano ngaha tugatangira rero nejeje kuri mikoro yanyu ahangaha, nkabagezaho 5 kuri 5. Dutangiriye mu masaha nijoro, ndakeka izi ni incamake zituri kugeraho 5 kuri 5. Ntabwo twayitangira neza ya tutangira ute? Mama we, inyenyeri zimanuka zigera kuri sitati, zimanuka ku cyicaro ku mazi, zigenda zikora intermission. Hey, turagatangira agafilime kase wakice, bakise ngo iki? Bakise Mirwanino Kaga. Iyo ni channel. Mbibutse ko tukagezemo, abenshi biyumvira ko vampire ariyo zo muri filime gusa, ari ibyo gutinya, abantu bashaka gutera ubwoba, ariko yuko vampire zibagaho si mu mafilime gusa, ni hano naho mu buzima busanzwe ziragenda hagati yanyu, ziraseka nk'abandi, zivuga nk'abandi. Bamwe banywa amaraso y'umubiri, abandi banywa ingufu z'umutima. Hey, ntibaza mu ijoro gusa, ahubwo baza no mu buzima busanzwe. Hey, sinzi hasize imyaka ingahe, sinzi niba hazagira igihe nanjye ngapfa, mu gihe abandi bibagiwe, njyewe mba nibuka buri gihe. Iki gihe iyi karitsiye yibitse amabanga menshi cyane. Nanjye nibyo ndi kwibaza, ko hasize imyaka ibinyejana amanota atarindutse, ariko umwuka wa hano hantu uracyari wa wundi wa kera. Aha niho natakaje byose, aha kandi niho nabonye urukundo rwanjye rwa mbere. Ndagarutse, si uko nshaka kubaho, nuko amateka yongeye kungarura hano kugira ngo ngire urukundo rudapfa. Hey! Mama we, tangiriye mu marimbi. Hano ngaha murabona ko hari abantu bashinguye. Hey, umusore wacu wariyo ntatuzi ikimuzanye, gusa aravuze ati: "Ngarutse mu ndibusha, si uko ngarutse kubaho, ahubwo ngarutse kugira iki? Ngaruke ugarure ubugingo bw'umukunzi wanjye." Hey, tega amatwi wumve, ni Regisi kugasobanuye kuri mikoro. Hey, hey. Abandi aha basobanuza ubundi ni aba banariye, bagenda bakabakubitira ibizungu bakabizana, nta no kubakunyuriza ngo babahe inyafurika. Njyewe akarundi nakazanye keza cyane. Ii! Keza cyane, bagomba rega kubaha n'urugero. Mu Burundi habagaho abakobwa beza, niko bambwiye, ariko niba nzajya kumukurayo, niba nzabigenza ute? Ariko no mu gihugu cyacu barimo da, mu gihugu cyacu barimo, nta mpamvu yo gushakisha. Ayiwe, kuko ukunda gusoma ako gatabo. Ukunda gusoma ako gatabo. Noria. Nora. Agatabo ni akakera cyane. Agatabo ni akakera cyane. Kanditse n'umukobwa yitwa Kari. Kanditse n'umukobwa witwa Kariya, bivuga inkuru ye y'urukundo yo hambere, ngo bari bafite abazimu b'amaraso. Kandi Ayiwe, urakunda kureba filime zo muri Hollywood. Hakunda kureba filime zo muri Hollywood. Noria. Nora. Iki gitabo kirashishikaje cyane. Igitabo kirashimishije cyane. Ndagisoma. Iyo ndimo ndagisoma, Umengo ni ibintu nivyo. Mba numva ibintu ari byo, bisa nk'ibyabayeho. Nsome ndaha. Aha, mpa nanjye nsome ndebe. Akira nawe urasoma. Njya kwitegura. Nanjye kajya kwitegura, njya ku kazi, ndi kubona bwije. Hehe. Eh. Kabateguye 5 kuri 5, mbibutse. Yitwa Kari. Nitwa Karire. Yanjye y'urukundo. Iyi niyo nkuru yanjye y'urukundo n'urwibutso. Navuka mu muryango utunze cyane. Navutse mu muryango ukize. Abahungu benshi. Abahungu benshi baranyirukira. Baranyirukiraga, ariko Ukuri nuko. ukuri ni uko nawe mfite uwo nkunda cyane. Igitangaje. Igitangaje. Kigatera n'agahinda. Kigatera agahinda. Nisanze nakunze mu muryango w'abazimu. Yuko nisanze nakunze umuryango w'abazimu gusa. He, kavuze. Abavumu, reka batugare 1950. He, tuvuye ku munsi wa none, tugarutse mu minsi za kera. Reka bakwereke ngo habaye iki mbere y'uko uriya mukobwa tubwira ko yarakundanye mu nkuru. Tega amatwi wumve, ni Regis. Abakera ni ukubambara gusa, muze murareka ibyanyu ngo ni ibyangwe. Ugasanga umukobwa umuco yarawutaye, sigaye yambara amapantaro y'abagabo, yarawutaye neza neza. Hi, none si ugeze kera hari uwambaraga ipantaro y'umugabo ugahita ukubitwa? Ehe, ni uko bazaga. Oh. Gihozo. Chérie, ni wowe? Kari. Kari. Makuru yawe? Makuru yawe? Meze neza. Meze neza. Cyane. Meze neza cyane. Ko wari watevye? Ko wari watinze, wari uri mu biki? Kari. Kariya. Urabizi ko izuba ryiriwe ari ryinshi. Azi ko izuba ryiriwe ari ryinshi. Nanjye Nanjye izuba birangora gusohoka. Ku zuba birangora gusohoka. Niyo mpamvu. Niyo mpamvu. Nabanje kurindira. Namaze kurindira gato. Igabanuka. Ngo izuba rigabanuke. Hey, umusore wasanga ari vampire. Gihozo, ibintu tuzabibamo kugeza ryari? Hey, kurikira filime yacu. Kari. Kari. Ntugire impungenge. Ntugire impungenge. Urabizi ko mu bwoko bw'iwacu. Urabizi ko mu bwoko bwacu. Tutinya gusohoka ku izuba. Tutinya gusohoka ku izuba. Kuko twoca dupfa. Kuko twahita dupfa. Rero. Rero. Ndiko ndagerageza ino mpeta. Ndi kugerageza ino mpeta. Umunsi byakunze. Umunsi byakunze. Nzoba nshobora kubaho. Nzashobora kubaho igihe cyose. Ariko nayo sindayizera. Ariko nta nizera neza kuko ariko biragenda. Ndumva hari ibintu bitari kujya bagenda neza. Gihozo. Chérie. Ushatse kuvuga ko iyo mpeta. Ushatse kuvuga ko iyo mpeta. Izotuma abazimu b'amaraso. Zatuma abazimu b'amaraso. Bicwa. Karire. Karira. Urabizi yuko umuryango wacu. Urabizi ko yuko umuryango wacu ufite amaraso atangaje ashobora no kubikora. Igihe ariko haraka izuba. Gusa njyewe kirantunga yuko habiva izuba. Nzoba nshoboye kubaho ku mutaga. Iyi mpeta ninyibona nzashoboye kubaho kurusha abandi. Hey, uyu musore ni vampire. Mbaye mbibutse, ibintu ari kuvuga ntabwo ari iby'abantu basanzwe. Umuntu uza ku izuba, hey, amanya amenyo agahinduka. Hey, iruka, genda, va ahangaha bigishushe. Hey, ntahita nkwindukirana ngo wana ndagutamiye. Hey, mbibutse, uyu musore ni vampire. Hey, yey, eh. Ya. Mama we. Nakabazaniye Regis kuri mikoro wanyu ugiye kuza bagezaho filime zitandukanye ziri mu gisobanuro, ziri kubaha ubunyenyuko. Ni za minsi zanda bakubita n'utuganda. Bibutse, ni episode ya mbere turiho, bayise Umuzimu, umuzimu mu ikaritsiye. Twigarukiye ku mukobwa wacu aracyasoma inkuru y'amateka. Nowera, sinzi niba wagisoma icyo gitabo. Ahubwo ndatangaye. Ahubwo ndatangaye. Sinzi ko abantu ba kera bazi kwandika ibintu nk'ibi. Ntabwo nari nzi ko abantu bake bazi kwandika ibintu nk'ibi. Turaba za filime tuba turaba. Nagize ni za filime tuba turi kureba. We nakubwiye, hari ibintu mba ndazisoma nkahita mbona ari ibintu byabayeho. Nawe urakabye. Ahubwo nyanza kwitegura tugenda. Ahubwo gira ujye kwitegura tugenda. Mbibutse, uyu ni umujyi mukuru. Ejo bundi narindiye, ejo bundi narindiye, ndi kuvuga ati: "Mana, iki gihugu ko kitameze nk'icy'iwacu?" U Rwanda rega ruba rusukuye, ruba rusukuye rwose. Ntabwo ari ugupfa korova, n'abanyamahanga baza kuduvumba ishusho, bataha ahantu harasukuye pe, bakahagera. Aha bakaba bagiye, niba bagiye ku kazi, niba bagiye gutembera, ibyo nibyo utambaza, ndi kubaha ubunyenyuko busobanura. Mbibutse ahantu ari impare ejo bundi. Ngomba kubabwira naho nari ndarega. Ntagomba kubabesha. Tugeze amasaha ya nijoro. Nta kintu wumvishije, bro. Hey! Umviriza. Tahiruke n'igishushe umusore tutangiye, umusore kureba icyo. Hehe! Mbibutsa abantu mugire ubwoba, agafilime ntakabareba, abana bato ntakabareba, kuko agafilime gateye ubwoba. Ehe, dai ivampire ryageze mu gihugu cy'abaturanyi i Burundi. Hey, mbibutse ngo mu Rwanda mufunge imipaka kuko byakaze. Iyi vampire ryaje none chat zarikora. Bari gucata n'umuntu atazi. Ni guce nahuye na chérie nanjye ntamuzi. Tugeze kwa Nyagisohopo. Tubaze Imana iri iki. Rega Nyagisohopo niho hambere wanywera kumwamamariza hatari yampa umufungo. Ngo bagomba kwamamariza abantu bari icyo bampaye. Komera, muri aho tubazanire iki? Mbibutse abakobwa bakora mu kabari disi ni abaseriveri. Buriya nyine akabazo k'amajwi buriya sinzi abatumye ehe. Jay. Jay. Ariko ubwo nta soni? Nta soni. Ahantu ubona ko Jay ndiko ndakora akazi. Ahantu ndi gukora akazi. Kuravanga akazi n'urukundo. Kuvanga akazi n'urukundo. Ivy. Ivy. Akazi sinabyitaye. Iby'akazi ntabyitaye. Njye ngaha panga akazi. Ngenze hano ngaha kugira ngo Bitwaye njyewe wari genda kuguca. Iby'akazi ntacyo bitwaye, Ivy. Umwanya tuvugana. Mu mwanya tuvugana, ndagusabye. Babarira. Babarira. Mfise abantu ndiko ndaseriva hariya. Mfite ahantu ndi guseriva hariya, Ivy, cyaka umwanya muto gusa. Ikosa nakoze njyewe. Nakosa nakoze njyewe, ndaraye, ariko ntiwanshiramo imiyaga. Ikosa wowe nyine wakoze urabizi. Kosa wowe ryonyine wakoze urarizi. Sinopfa ndakubabarira. Sinapfa nkubabaye, ariko Ivy, Ivy. Shey! Hehe! Umusore wanjye yasinze ikibazo yakoze agikorera umukobwa wacu disi, aramurakarira n'ubu. Umusore amusanze ku kazi ugasanga n'umukobwa ntamwitayeho. Nyaboneka, nyaboneka, urukundo si ikintu mukunda. Ariko tugaruke hano kuri wa murambo twatangiye bari kurya. Hey, vampire ryarumye hano ngaha. Ndakeka abantu abashinzwe umutekano baba bahageze 5 kuri 5. Fata amafoto ga hato na hato bayohereze bukuru kuri headquarter. Bavuga ati muri izi karitsiye habaye ikibazo gikomeye mu masaha ya nijoro. Ubu turi saa 6. Saa 6 mwe muryamye muzi ibibera ijoro. Bantu mugenda ijoro, ndabasabiye tugende. Abantu mutahe mwebwe, ibi nabibariye bisigaye by'umutekano. Kim, iki kirego kiragoye cyane. Ikirego kiragoye cyane. Naho yoba ari imbwa yamuriye. Nawe yaba ari imbwa yimuriye. Iyo mujya ku izosi nk'uku. Iyo murya ku izosi nk'uku. Iki ni ikindi kintu. Ikindi kintu. Nanjye niko ndabibona. Nanjye niko ndi kubibona. Iyo umuntu aca apfa ubwo nyine. Nta mbwa yaburya umuntu gutya gusa. Ufata n'umwanya bazi. Ngomba gufatira umwanya basi. Vizaki. Nkiga kuri iki kirego. Mva ku kintu. Hamagara kwa muganga. Hamagara kwa muganga. Barungike imodoka itabara abarwayi. Bashake imodoka itabara abarwayi imutware. Ibipimo. Ibashe kumupima. Cyamuriye. Ambulance umutware yuko umubare cyo cyamuriye igafande. Vampire se shaho kiba ibarimo mutayizi? Ibarimo mutayizi, ushobora gusanga n'uyu ari vampire ubundi ata vampire se nijoro. Akagi gakeye rwose. Ejo bundi nanywereye. Kuri iyi resitora uri abakobwa nibo banseriviye. Regis agomba kunserivi, ati uyu ni umusitari umanutse. Mpita niyo ntange ni kugira ngo bati uyu mukobwa niwe uranseriva, apana ba bandi mba mbona ukuntu. Bibutse turi muri resitora yacu, kabari bare. Hewe, wamenya amakuru? Wamenye amakuru? Wamenya gutega sha? Nameze amakuru te kuba nta kazi. Nyine yagiye gupfumura. Wagira ngo upfumu. Kandi apfuye ariwe n'imbwa ku nzozi. Kandi apfuye ariwe n'imbwa ku zosi. Biboneka nka kumwe twabisoma muri cya gitabo. Byabonekaga kera twabisomye muri cya gitabo. Rero Ushaka kuvuga noneho ko abazimu b'amaraso baba bagarutse? Kwizera bijya byo muri kajya gatabo. Kandi ni wowe wizera ya bintu byo muri ka gatabo. Nyamara njye ntabwo nabyizeraga. Njye mba numva bijya bintu ko umengo nibyo. Njye nagiraga ngo nibyo gusa, ndi kubishidikanya. Mbibutse, uyu ni uwavuye mu ahahise, ehe, aje kureba ngo umukunzi we, hehe. Ih, yumvishe bavuze bene wabo, aje kubareba batuwe n'indi. Oya. Oya. Ntibishoboka. Ntibishoboka. Karire. Karire. Ntumbwire ko ari wewe. Ntumbwira ko ari wowe. Ibi sishobora kubyizera. Ibi ntashobora kubyizera, hehe. Nanjye ntangiye kugiramo akantu kakoba, nyamara arega si twe, ntari twe tutari abantu. Niba urebye filime ukabona ugeze ubwoba, ukeka nge ko ntagira ubwoba, nta ndi umuntu se? Mwana wanje. Mwana wanjye. Burya nabibonye, iki nico gihe kirageze ngo dusubire ku muhigo. Burya nabibonye, ikintu nicyo gihe kigeze ngo dusubire ku muhigo, kuko Maze kubibona amazi yarenze. Namaze kubibona amazi yarenze inkombe. Tutavuye hasi. Tutavuye hasi. Ntagashobotse. Ntagashobotse, hey. Mawe. Mama. Nimba abazimu bongeye kuva muri wa musozi wa Kavumu, Niwe abazimu bamaze kuva mu wa musozi wa Kavumu, ikiremwa muntu ugiye guhura n'ibyago. Ikiremwa muntu kigiye guhura n'ibyago. Bikomeye cyane. Hey, ibyago bikomeye cyane. Hasi rero tujye guhiga. Tuve hasi rero tujye guhiga. Mwana wanje. Mwana wanje. Ico uvuga nico. Kivuga nicyo. Nimba abazimu Nimba abazimu babaye benshi, dukwiye kuzitira tutaronegwa. Dukwiye kuzitira tutari twananirwa. Kuko hamwe botubana, Kuko hamwe batubana benshi, vyotugora kubamara no kuba byatugora kubamara no kubasubiza inyuma. Bisaba rero ko dushiramo ingufu. Bisaba rero ko dushyiramo ingufu. Umwuga ukaba ujya nyine. Umwuga ukaba uriya nyine, hehe. Mawe. Mama. Ndagutahura neza cyane. Ndakubwira neza cyane. Benda kubaza ikintu. Kaze nkubaze gato. Ku kijyanye n'umutekano wa mushikanje, Ku bijyanye n'umutekano washizeho, uheruka kwambara mukufi? Uheruka kwambara wa mukufi? Mwana wanje. Mwana wanjye. Mukufu ngunda ufise. Mukufi ndawufite mu kiganza cyanjye. Ategerezwa kuwambara vyanka vyakunda. Ategereje kuyiwambara byanga byakunda, hehe. Mawe. Mama. Ibyo ndabyumva cyane. Ibyo ndi kubyumva cyane nk'umuhungu wawe. Mushikanje, Mushiki wanjye, kazi afise uzocakira umubyeyi wiwe, mbega? Ntawe afite azashakira umubyeyi wiwe. Tangura ryari? Akazi tugatangira ryari, hehe? Izobandanya, hehe. Kurikiye, uyu ni Regis waga. Mbibutse ha, iyi ni episode ya mbere, tukaba turayishoje, tukaba dutegereje iya kabiri, hehe. Mbibutse ngo ni umuntu utarakora subscribe kuri YouTube yacu ya Neza TV Show, warasigaye. Kora subscribe kugira dukomeje kubana. Ubundi hashe koko ni mu kanya kuri episode itangira. Iyi ni iya mbere, ni mu kanya ku ya kabiri. Ciao ciao.